Abahungu barabikunda cyane. Akenshi usanga iyo babikora nta bwoba bafite bw'ingaruka zabyo, kuko bo baba birebera inyungu gusa. Abakobwa nabo barabikora, ariko babikora bafite ubwoba kuko akenshi nibo bigiraho ingaruka cyane kurusha abahungu. Ababyeyi n'abarimu babyanga kubi iyo bagufasha ubikora ku ishuri, ni ukukwirukana burundu. Ababyeyi bavuga ko byicira ejo hazaza kubikora, nyamara hari ababyeyi benshi babikoze kandi nubu bakibikora. Usanga iyo hari umuntu wafashwe abikora aba afite ikimwaro ndetse anasetse. Iyo batagufashe ubikora usanga nta bintu biryoha nkabyo, wumva kandi wabikora buri munsi. Gukopera si byiza pe.